Hello, ndabasuhuje cyane, nizere ko mumeze neza aho muri hose, nanjye meze neza, n'abatameze neza namwe kandi ndabihanganishije cyane, mukomere. Mwayikaze, abantu bageze hano bwa mbere, murakaza neza muri sanga, kandi namwe muhasanzwe, namwe mbahaye ikaze, ndanabashimira cyane ko mwahisemo kubana natwe. Nk'uko bisanzwe, nitwa Nyampinga Immaculée, nkaba ndi umuforomokazi. Umuntu utarakora subscribe ndamusaba kubanza kuyikora kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu byose. Ndagarutse rero ngo tuganire, tugiye kuganira ku buzima bw'umwana, tugiye kurebera hamwe imikurire y'umwana w'amezi 16. Twavuze imikurire y'umwana duherukira tugarukira kuri mezi 15, niba utayarebye usubire inyuma ujye kureba iyo video, hanyuma uze dukomezanye n'amezi 16. Mezi 16 ni amezi ari kudusatiriza iminsi 1000 y'umwana cyangwa se y'ubuzima bw'umwana. Umwana wacu amaze gukura, ni igitamba mbuga, amaze kumenya kugenda neza. Niba ufite umwana utarabimenya, ntugire ubwoba, ariko utangire nyine umufashe kubimenya kugenda neza, kuko ku mezi 16 yakagombye kurangira azi kugenda neza, ku buryo ashobora no kugenda ari no gukora iyindi activity. Urugero, ashobora kugenda ari no kuvuga, bivuze ngo agenda atabishyizeho umutima cyane, aragenda nyine bisanzwe yaramenyereye. Hanyuma ashobora kugenda ari kuvuga, ashobora kugenda ari gukoresha n'utundi tuntu cyangwa afite n'ikindi kintu mu ntoki. Umwana rero w'amezi 16 ntabwo yiyongera cyane mu biro no mu burebure, ntabwo aba akiyongera cyane mu biro no mu burebure. Mu burebure ashobora kongeraho nka santimetero 10 kuzo yarasanganywe, hanyuma mu biro ashobora no kutiyongera akaguma hagati, ubundi aba ari hagati y'ibiro 10 na 12. Ntago ari ikibazo kuzamujyana ku munzani ugasanga ntago yiyongereyeho n'ikiro cyangwa se n'amagarama, ni ibisanzwe. Ubu ngubu uhereye kuri aya mezi kugenda kuzagera ku myaka 5, umwana azajya yiyongera gahoro cyane, ku buryo azagenda uzagenda ubona atari kwiyongera mu biro cyane. Niko bimeze, ni ibintu biri normali. Hanyuma umwana kandi abamaze kumenya ubwenge, kuvuga ngo abamaze kumenya gufata mu mutwe, byibuze yakabaye avuga amagambo 20. Hari ibintu 20 azi kuvuga, uzabyevariwe niba yujuje amezi 16, ubyevari urebe ko hari ibintu 20 azi kuvuga, uhereye ku mazina y'abantu ukagera ku bikoresho byo mu rugo mukunda gukoresha, akunze nawe gukoresha, ndetse n'andi magambo mukunda kuvuga agomba kuba kuri aya mezi yagakwiye kuba ayasubiramo. Niba ufite umwana utavuga n'ijambo na rimwe ku mezi 16, nawe ntuhangayike. Ego yaratinze, ariko ushobora kubikosora. Umuvugishe, nababwiye ko umuvugisha kenshi kandi ukajya uvuga amagambo amwe uyasubiramo. Urugero nk'amazina y'abantu mu rugo uyasubiramo, ushobora kumusubirishamo papa, mama, hanyuma kugeza igihe azamenyera kuvuga. Uko ugenda umusubiriramo amagambo kandi ukavuga imigemo yoroshye, ukayisubiramo mu buryo bworoshye utihuta, agenda amenyera kuvuga. Hanyuma umwana w'amezi 16 agira urusaku mu rugo. Niba mumufite akaba atavuga, yaba afite ikibazo, udasakuza. Ushobora gusakuza akoresheje amasound gusa bisanzwe, cyangwa se agasakuza avuga amagambo. Iyo ari kuvuga avuga cyane. Impamvu ni uko urugero rwe rwo kumva, navuga ko ugereranyije n'uburyo twe tuvuga ruba ruvangiwe, kubera ko yumva abashaka kumva ibintu byose icyarimwe, ntago afokasinga ngo yumve ikintu kimwe. Hanyuma umwana w'amezi 16 arakubagana cyane, kubera ko nyina batembera abagenda, noneho rero arakubagana, ashobora no kukwihisha ugasanga yangije cyangwa se yagize impanuka. Niyo mpamvu mu bintu ugomba kwitaho ari uko buri gihe uzajya ubuzi ahantu ari kandi uri kumureba, kuvuga ngo niba uri no mu turimo ugomba kudukora umwana ari ahantu ureba kugira ngo atagira impanuka. N'igihe cyose uri kugenda mu nzu ugomba kumenya ko hari umuntu uri kugukurikira,
waba ubishaka waba utabishaka bari kugenda inyuma ku buryo niyo ugiye gukinga umuryango usanga yagukurikiye niyo ugiye ugeze mu gikoni usanga yahageze bityo ujye witwararika abana benshi bashya kubera bari gukurikira abantu bakuru abantu bakuru bo bari mu mirimo bikaba bishobora gutuma agira impanuka zo gushya cyangwa gukomereka hanyuma kuri aya mezi kandi amezi 16 umwana abamaze kugira preference afite indirimbo akunda kuririmbirwa cyangwa nawe kuririmba afite inkuru akunda kumva niba mumusomera igitabo afite inkuru akunda kumva niyo mpamvu ibintu akunda muba mugomba kubimukorera buri munsi niba ari indirimbo akunda mukaba muri igomba kuyimwumvisha buri munsi kugira ngo ubwonko bwe bukure neza hanyuma ikindi ni uko umwana w'amezi 16 arivumbura agira umujinya arivumbura nubona yivumbura ntuzatekereze ko ari ibintu bidasanzwe ni ibintu bisanzwe abari muri mu gihe cya transition kumenya ibyo akwiye nibihe ibyo adakwiye nibihe ibyo agomba nibihe ibyo atagomba nibi kuburyo abafi nyine ko mu buzima busanzwe umuntu wese agira limit rero we abari muri iyo transition kujya muri limiteze cyangwa se kugira ahanagarukira bityo numwambura ikintu uzajya ubona ko arira cyangwa se akanira akaza cyane ni ibintu bisanzwe ariko ugomba kumumenyereza ko ibintu byose ashaka atari ko agomba kubibona bityo ibyo atagomba adakwiye ukabimwaka akivumbura iyo agenda yivumbura nawe ugenda umukosora agera aho ngaho akamenyera kumva ko agomba kubaho nyine mu buryo busanzwe ibyo adakwiye ntabiririre cyangwa se ngo abyifuze ibyo akwiriye nabyo akabibona ikindi niba ikintu atari ikintu kimuteye ikibazo ugomba kukimuha igihe agishaka urugero ni nk'ibikinisho niba ari ibikinisho runaka yishakira kandi ukabona nta kintu biri bumutware muri icyo gihe ugomba kubimuha ntabwo ari byiza kubimwima ngo akomeze yifuza hari ukuntu bya kreya agatima kabi ko kwifuza muri we hanyuma ikindi ni uko uyu mwana aba agomba kurya agahaga incuro nyinshi basanga ageze mu gihe nyine cyo kudakunda kurya kubera ko abarangara cyangwa atangiye no kujya yivumbura nyine bimwe navuze haruguru noneho wazajya umutamika ibiryo ukabona arabijunditse ntabirye cyangwa se wamuhereza ibiryo ukabona ntabitamiye ni ukuvuga ngo nicyo gihe agezemo niyo stage agezemo ntago rero ugomba guterera iyo ugomba kubyitaho ku buryo uzajya umugaburira agahaga iyo umwana adahaze aragwingira twabivuzeho bihagije ikindi ni uko kubera ko ashobora gufata ibintu akishyirira mu kanwa ashobora kumuha ibiryo akigaburira nicyo gihe cyiza cyo kumutoza kwigaburira nubwo iyo ari kurya ubona ari kwigaburira ubona byabaye yabinyanyagije yiyanduje nta kintu bitwaye ibi bimufasha gutanga ibiryo kandi noneho igikorwa cyo kurya kikaba ari igikorwa cyo kwishimisha cyane kuruta ibindi hanyuma niba umwana wawe utaramukingije urukingo rw'amezi 15 uzamukingize wendi kuvuga ku bantu bari mu Rwanda kubera ko mu Rwanda twebwe dukingira abana kugeza ku mezi 15 yego abakobwa bategereje urundi rukingo rwo ku myaka 12 ariko ku mezi 15 abana bose babarangije gukingirwa niyo mpamvu niba waragejeje ku 16 utaramukingiza kubera impamvu runaka ntabwo ugomba kuyarenza utaramukingiza hanyuma abantu basiga abana bajyana abana muri za creche n'ahandi niba ujyana umwana wawe muri creche kora uko ushoboye ujye umwijyanirayo noneho nuna n'igihe cyo kumufata ugende umwifatire kuvuga ngo umwana urererwa ahantu hatari mu rugo abafite akabazo ko kumva atazi neza niba atekanye ntagabazi neza niba umubyeyi we ari bumubone nta nubwo abazi neza niba ari busubire mu rugo ako kantu rero kamutera confusion kagatuma atakura neza mu bwonko ariko iyo umwijyanira ukajya no kumutora aratekana kumva ko uzajya umujyana ukaza no kumufata akaguma gutegereje yumva uri buze bituma atekana kumva ko hari nubwo mutari kumwe ariko uri kumutekereza muri hafi nimugatekereza ko abana nta bwenge bafite batazi ubwenge baba buze
umwana rero w'amezi 16 ubundi yagatangiye yagakwiye gutandukana n'ababyeyi mu buriri. Ibi ngibi ni ibijyanye n'imyitwarire n'imigirire, ntabwo ari ihame mvuge ngo ni itegeko mugende muhite mubakora mu buriri, birajyana n'imigirire n'imyitwarire n'imigenzo mwebwe mukurikiza kwa kundi nyine imibereho ya muntu ibimeze muri rusange. Buri couple umugore n'umugabo bafite nabo imimerere yabo, ariko muri rusange ntabwo umwana w'amezi 16 yari agakwiye gukomeza kurarana n'ababyeyi. Impamvu nuko hari ibintu bimwe na bimwe areba akabifata mu mutwe, no bikazadomina ibitekerezo bye bikaba bishobora kumubangamira igihe akuze, bikaba bishobora kuzahindura imyitwarire ye ndetse bikanatuma ubwenge bwe nyine bubangamirwa mu gihe gito. Ni kwa kundi uzasanga umwana w'imyaka 3 ashaka gukora nk'ibyo ababyeyi be bakora mu buriri kubera ko yabibonye akiri mutoya, yahereye kera abibona. Ntimuzakeke ko abana batabibona, barabibona akenshi baranisinziriza kugira ngo mubikore. Rero ibyiza nuko umwana yaba ari mu cyumba cye, ariko ibijyanye n'imibereho y'abanyarwanda usanga bidakunda ko umwana ahita ajya mu cyumba cye, ariko ushobora no kumushakira uburiri bwe, ntimurarane mu buriri bumwe, mukamuraye mu cyumba kimwe ariko mutaraye mu buriri bumwe. Nubwo no kurara mu cyumba kimwe nabyo ntabwo bimufasha cyane, ubundi umujyana mu cyumba cye ukajya ugenda ukamubikira, yamara gusinzira ukagenda nawe ukaryama, none ukajya ubyuka ukajya mu cyumba cye ukajya kumwonsa. Kubera rero imibereho y'abanyarwanda muri rusange, ubwo nibwo ndi kuvuga, ariko hari n'abantu baba bafite n'indi mibereho ishobora gutuma ibyo bintu bikunda, usanga n'umunaniro n'ibitotsi umubyeyi avuga ati nzajya niyegereza umwana nibyo byiza. Ariko buriya ibyiza ni uko umwana umuha independence akiri mutoya, cyangwa se ukamuha ubwisanzure akiri mutoya. Ku mezi rero 16 ushobora gutandukana nawe nta kibazo, ukajya umugeraho inshuro nyinshi. Ntabwo ubundi umwana yonka kenshi. Impamvu ubona umwana wawe ararana ibere mu kanwa ni ukubera ko muba muraranye. Ubundi iyo mutararanye ntabwo ararana ibere mu kanwa, ntabwo nyine aba akeneye kurara yonka. Umwana uramuha icyo kunywa mbere yo kuryama, ibi twabivuzeho ko guhera ku mezi 14 mugomba gutangira kubaha icyo kunywa, umuha icyo kunywa mbere yo kuryama, noneho ukaza kubyuka ukamwonsa, warangiza ukamuha n'icyanywa, kubera ko tuba turimo duteganya ko ku myaka 2 tuzamucutse, kandi ubu nyine harabura amezi 6. Ubwo rero iyo umuhaye icyo kunywa nijoro ntabwo aba akibyutse cyane, yonka nyine yongera konka mu rukerera, hanyuma yabyuka mu gitondo nabwo ukamuha icyarya. Umwana w'amezi 16 ntabwo ari ngombwa ko arara yonka, haba harimo akabazo kuko atari guhabwa icyanywa gihagije hagati mu ijoro. Mujye rero mubikora. Hanyuma kuri aya mezi kandi mukomeze kumutoza kutituma mu myenda no kutanyara imyenda. Nababwiye ko ari urugendo, ugenda ubimutoza gake gake, ukamubwira ko ari bibi, ugenda umubwira ko ari bibi, kandi ubwo ibyo ubikora iyo wamukuyemo pampa. Hari abana bagera ku mezi 16 bakiriranwa pampa, bituma umwana akomeza akituma mu myenda. Ariko iyo wimukuyemo ku manywa noneho ukamwereka po, ukamwigisha kuyivuga, akajya akubwira po igihe ashaka kwituma. Niyo atabivuze, ari wa mwana utavuga, atanga ibimenyetso bikwereka ko ashaka kwituma. Rero ubikurikirane, ukomeze ubikurikirane, noneho kugeza igihe azabimenyera. Abantu bahereye ku mezi 12 ko niho twahereye, ubu ngubu baduha ubuhamya ko abana babo batangiye kujya bamenya kuvuga po igihe ashaka kunyara. Wenda ikibazo kikaba timing, akaba ashobora kuyivuga arimo kunyara cyangwa se kwituma, ariko wamukurikirana neza ntibitume donc ugasanga birahuye. Rero kurera umwana ni urugendo, ibintu bisaba kwihangana, ugomba kubyihanganira kugeza igihe umwana azabimenyera. Nabyo ni ibyo kuryama, kumuryamisha mu cyumba cye nabyo ni urugendo ndetse no kwihangana, ariko ntabwo umwana amara ukwezi kwa 16 atarabimenyera. Arabimenyera burundu, wazajya unavuga tujye kuryama ugahita ubona agiye mu cyumba cye nta kibazo. Icyo gihe no kumucutsa biba bizakorohera cyane,
ntibinamuhungabanye nawe. Hanyuma rero ibimenyetso mpuruza ugomba kureba igihe umwana wawe atagenda ku mezi 16 afite ikibazo byanze bikunze, niba kandi umwana wawe yaratakaje ibiro ntabwo yiyongera ariko nta nubwo atakaza ibiro, niba yaratakaje ibiro afite ikibazo, hanyuma niba arwaye ugomba kujyana umwana kwa muganga utamwivuriye. Numva ari ibi navuga ku mwana w'amezi 16 ariko utanyuzwe cyangwa ufite ikibazo, wanyandikira muri comment ukaduha igitekerezo cyawe, cyangwa ufite ikibazo cy'umwihariko wanyandikira kuri WhatsApp namba yanjye 0788078544. Ukoreshe ya kuri iki kiganiro, niba utarakoze subscribe usige uyikoze kandi ukore na like. Ndabashimiye cyane ko mwankurikiye, mukomeze kugira ubuzima buzira umuze.